Hello guys, bajama banjye ahantu hose muri, reka mbabwire ijambo kandi iryo jambo ribahumurize. Hari ikintu batigeze batubwira, yaba ababyeyi bacu muri rusange ndetse n'abandi bantu baturutaga bagombaga kugira icyo batubwira. Umusore wanjye, aho uri hose ntukihebe. Buriya ntabwo dukura kimwe n'abakobwa. Abakobwa bakura ku muvuduko munini kandi bakanasaza ku muvuduko munini. Nunabona umukobwa yagize ibyo ageraho mu gihe gitoya mungana, ugasanga umukobwa agutanze kugera ku iterambere bitewe n'uwo ari we n'isura ye, ntuzihebe, hari igihe cyawe. Umukobwa naramuka ageze ku myaka 20, ukabona afite uburyo abayeho, uburyo yubatse ubuzima bwe, we kugira ikibazo kuko ufite 25 uri umuhungu. Impamvu abahungu ntabwo tugirirwa impuhwe cyane muri sosiyete turimo, bitewe n'uko babona ko dufite imbaraga zacu dufite, ntabwo bidufasha igihe gikwiye. Rero ntibashidikanye kugira ubuzima bwiza, kubera yuko igihe cyacu cy'abahungu muri rusange kiba kiri mu myaka y'imbere cyane.